reka dushime Imana cyane kubw'umugisha twagize no kuba Imana yaturinze tukaba turi hano kugira ngo twumve ijambo ry'Imana, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Nandi mahirwe meza ijuru riduhaye, kandi wenda uretse ko abantu bakunda ibintu bishobora kuba bifite indi miterere itari isanzwe bamenyereye kugira ngo babone uko babyita igitangaza cyangwa ikindi kimenyetso kidasanzwe, iki ni igihamya Imana ibiduhaye yuko yifuza ko dukira, cyane cyane ko ibitatujyanye ahandi cyangwa se ngo inaduhishe gahunda ifitiye ubugingo bwacu, ahubwo ikishimira kwidushura binyuze mu ijambo ryayo. Tudukwiriye kubishimira Imana. Muri uyu mwanya tugiye kwigana icyigisho kivuga imiterere y'inzira ifunganye n'umugambi w'Imana mu gufungana kw'iyo nzira. Impamvu tugiye kwiga aya magambo muri iki cyigisho nk'uko n'ubundi aboneka muri Matayo cya 7, nuko hari igihe abantu benshi usanga bijujutira umurongo ijambo ry'Uwiteka bari bahamagarira kunyuramo. Bamwe bakabiterwa nuko bagikunze ibyaha, nuko banze guhari by'isi. Icyakora nk'uko Byiringiro yigeze no kubibwira mu Kristo bari kuganira mu cyigisho cyo mu gitabo cy'Umugezi kivuga ubuhamya bwa Byiringiro, hari n'abandi barwanya ibyo bintu biri kubabaho cyangwa se bakumva bashaka kwiyorohereza bitewe no kudasobanukirwa ko igihe ibintu bimeze nk'uko baba bari kubirwanya ko ari umurimo Mwuka Muziranenge aba ari gukora. Nicyo cyatumye Byiringiro yari kuganira mu Kristo, yamubwiye uburyo igihe ijambo ry'Uwiteka ryamurarikaga kandi rikamwemeza ko ari uwo kurimbuka, buri gihe yahoraga afite ubwoba kandi akumva ntatuje, kandi uko iminsi yarushagaho kugenda niko umutwe warushagaho kuremera. Aza kubifatira umwanzuro wo kugira ngo agerageze kwikirisha gutunganya ingeso ze kugira ngo yumve ko wa mutima waceceka. Avuga byinshi cyane yageragezaga gukora, hanyuma Umukristo aramubaza ati niki cyatumye ugira utyo kandi wari umurimo wa Mwuka Muziranenge kugira ngo yemeze umutima wawe? Byiringiro aramusubiza ati ntabwo nari nzi ko ibyo bintu wari umurimo wa Mwuka Muziranenge. Akenshi abantu batekereza ko inzira ya Gikristo igizwe n'amarangamutima y'ibyishimo n'amahoro n'umunezero biba byuzuye mu mutima w'umuntu, ariko muri uru rugendo rwa Gikristo ntabwo uko dukurikira Imana bishingira ku marangamutima dufite, ahubwo biterwa no gukurikira Imana dushingiye ku irarika ryayo no ku ijambo ry'Imana Imana iba yaratubwirije. Niyo mpamvu muzabona yuko n'amahoro atangwa mu gihe umunyabyaha amaze kubabarirwa akizezwa imbabazi z'Imana, ntabwo amara igihe. Ayo mahoro rwose agera akavaho, kandi bisobanuye yuko umuntu Imana yamuretse. Mwabisomye mu nyandiko z'ibanze igihe Ellen White yatangaga ubuhamya bw'igihe yaramaze kugirirwa imbabazi n'Imana. Ibyanditswe biratubwira ngo ibyo bihe bibayemo amezi 6. Nyuma y'ayo mezi 6 intambara zongera zisubira nk'uko zari zisanzwe, kubera ko n'ubundi urugendo rwa Gikristo no gukurikira Imana ntabwo bishingira mu buryo umuntu yiyumva, ntabwo bishingira ku kindi kimenyetso icyo ari cyo cyose umuntu yashingiraho, ahubwo bishingira ku kwizera kuzima umuntu afitiye Imana. Niyo mpamvu Habakuki yaravuze ati nubwo imitini itatoha, inzabibu ntizera imbuto, intama zigashira mu biraro, ati nta kabuza ko nishimira Uwiteka Imana yanjye. Biba bigaragaza kwizera k'umuntu wagundiriye Imana kugeza kuri rwa rwego Pawulo yavuze atumva nubwo ijuru ryavaho nta kintu na kimwe kibasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Pawulo yarageze aho yiringira Imana bitewe no kuyikurikira ashingiye mu buryo yigishijwe na Kristo, akurikira Imana mu buryo bwiza kandi Imana yishimira, kugeza ubwo Pawulo ataragikurikira Imana bitewe no kwiringira ingororano azabona. Ntabwo Pawulo aragikurikira Imana bitewe no kuzatinya kurimbuka, ahubwo rwari urukundo ruzima Pawulo afitiye Imana. Niho buri Mukristo wese Imana yifuza kumugeza. Ni byiza rero ko tureba imiterere y'iyi nzira kugira ngo buri muntu wese buri kintu cyose ahura nacyo mu nzira agisuzume akurikije ijambo ry'Uwiteka ryavuze. Ejo ndabasomeye amagambo akomeye cyane mu cyo twari turi kureba twize ejo igihe twarebaga mu gitabo cy'ubutumwa bw'Itorero volume ya 2 cyigisho cya 48 kivuga umurimo wo kwezwa urakeneye, aho Ellen White yavuze ngo iyobokamana rishingiye ku marangamutima no kureshya abantu ntabwo ari ryo dukeneye muri iki gihe. Ayo magambo rero basomeye ejo murayibuka. Impamvu ni nayo mpamvu n'ubundi nifuje ko twigana iki cyigisho, cyane cyane ko nzi yuko Satani iyobokamana rishingiye ku marangamutima, rishingiye ku bintu, ku gusubizwa kw'ibintu umutima w'umuntu wifuza, yakumva ibyifuzo bye bihuye n'ubukristo we yumva arimo, akaba aricyo gihe kimubwira yuko ubwo Imana imwemera cyangwa se ubwo ibyo bintu byaba bitariho Imana ikabitamwemera. Impamvu iki cyigisho tugomba kugiha agaciro nuko mu minsi iri imbere abantu bavuga ko bakurikira Imana bagiye kugerwaho n'akaga kameze nk'ako Yesu yagezemo. Mbibutse gatoya igihe Kristo yari yinjiye mu rugamba ruheruka, yaramaze gusangira
ibya Pasika n'abigishwa be, hanyuma agatoranyamo 3 muri bo bakagenda berekeye mu gashyamba ka Getsemani. Ibyanditswe baratubwira ngo umucyo wose uturuka ku Mana, urukundo rwose ruva ku Mana, ibyo bintu byose byahishwe amaso ya Yesu, kugeza ku rwego ibyanditswe byera bitubwira neza rwose yuko Imana yamukuyeho imbabazi ze zose, imukuraho urukundo rwayo rwose, Imana imukuraho umucyo wose wamurikiraga mu nzira ye. Kristo asigara agoswe n'umwijima w'icuraburindi w'icyaha, cyane cyane ko wari wikoreye ibyaha byacu twese. Ibyanditswe bitubwira neza yuko Yesu yari afite kwizera gushikamye cyane ku buryo ibyo bintu byari bimeze gutyo bitigeze bimutandukanya no kwizera Imana. Igihe dusomye ibyanditswe byera, ngiye kubasomera uwo murongo mu Byahishuwe igice cya 7, ubwoko bw'Imana bugomba kugezwa kuri urwo rwego. Ibyahishuwe igice cya 7. Niba iyobokamana ryacu rigishingiye ku marangamutima, uretse no kuvuga ngo tuzatsindwa mu gihe cy'akaga, n'icyo gihe ntabwo tuzakigeramo, kuko uyu munsi n'ibiri kubera hatuzengurutse ni ibigamije kujegeza kwizera kwacu, ku buryo byanga bikunze n'ubundi abantu bari burenge bino bihe turaza kubibona intambwe ku ntambwe mu nzira ifunganye. Ibintu Imana ibarateganyije, ibaragiye ishyira kuri buri ntambwe yose kugira ngo bikosore amafuti yacu, bivaneho intege nke zacu, bitwambika imbaraga kandi biduheshe ibyangombwa byo kuzagera ku musozo w'urugendo turabanisha. Cyane cyane ko amasezerano yose mwabonye mu byanditswe mu gihe cy'amatorero cy'itorero ry'Imana mu 7, amasezerano y'Imana ahabwa abanesha, nta sezerano ry'umuntu utsindwa riri muri Bibiliya. Ibyahishuwe igice cya 7 tugiye gusoma duhereye ku murongo wa 9. Mu gihe turi kuhasoma tugiye kureba igihe inteko y'abantu by'umwihariko 144 bizaba bigeze mu ijuru, batwereka inteko uburyo bizaba bimeze. Ahanini ari naho mu Bukristo bwacu dukunda guhanga amaso cyane, tukishimira kuzaba mu ijuru, tukanezezwa n'ibyo ijambo ry'Imana ritubwira bizabayo, tukanezezwa nuko nta nzara, nta nyota, nta marira, nta gupfusha, ibyo bintu tukabyishimira. Rero tukatinza ibitekerezo cyane, ariko ni abantu bake batinze ibitekerezo ku nzira ya Gikristo, ku itangiro ry'urugendo n'inzira yose iganisha abana b'Imana kuzagera aho hantu. Kandi ni byiza ko abantu twishimira iby'ijuru, ariko kuzabihabwa bizashingira mu byo tuzitwara muri uru rugendo rwa Gikristo. Njya nkunda gutekereza amagambo akomeye cyane, kandi ndabizi ko benshi namwe igihe mwayasomaga mwagize amarangamutima meza, nk'uko nanjye byangendekeye mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze, igihe Ellen White yerekwaga igihe abera bazaba bageze mu ijuru, ngo yerekwa ameza maremare cyane, bazaba bicayeho ari maremare cyane, ngo ariko ku buryo buri muntu wese azabasha kureba mugenzi we mu maso nk'aho amwegereye. Abantu benshi bishimira rwose ibyo bintu, kandi koko ni byiza kubyishimira, ariko ni abantu bake batekereza ku gufungana kw'inzira yerekeza kuri ayo meza. Byahishuwe igice cya 7 umurongo wa 9, Yohana yerekwa abahawe Yesu bageze mu ijuru. Hanyuma y'ibyo mbona abantu benshi umuntu atabasha kubara, bo mu mahanga yose n'imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose, bahagaze imbere ya ntebe n'imbere y'umwana w'intama, bambaye ibishura byera kandi bafite amashami y'imikindo mu ntoki zabo. Bavuga ijwi rirenga bati, agakiza n'ak'Imana yacu yicaye ku ntebe n'ak'umwana w'intama. Nuko abamarayika bose bari bahagaze bagose ya ntebe, n'abakuru na bya bizima bine bikubita hasi bubamye imbere y'intebe, baramya Imana bati amen. Amahirwe n'icyubahiro n'ubwenge n'ishimwe no guhimbazwa n'ubutware n'imbaraga bibi by'Imana yacu iteka ryose, amen. Umwe muri ba bakuru arambaza ati, aba bambaye ibishura byera ni bande kandi bavuye he? Ndamusubiza nti, mwami wanjye ni wowe ubizi. Arambwira ati, aba ni abavuye mu by'amabaro mwinshi, kandi bameshe ibishura byabo babyejesha amaraso y'umwana w'intama. Nicyo gituma baba imbere y'intebe y'Imana, bakayikorera mu rusengero rwayo ku manywa na nijoro, kandi yicaye ku ntebe izabambaho ihema ryayo. Aba ni abanyuze mu by'amabaro mwinshi. Iyi nzira abantu bagomba kunyuramo niyo nshaka ko dutekerezaho, n'ibiyigize, kugira ngo buri muntu wese asuzume umugabane arimo, kandi mu gihe Uwiteka kiturarika buri muntu wese kibasha gukora amahitamo meza akava mu nzira mbi. Ndagira ngo buri muntu wese atekereze kuri uyu muruho, cyangwa se iyo ibyanditswe bitubwiye ngo aba ni abanyuze mu by'amabaro mwinshi. Uyu mubabaro mwinshi uvugwa nibyo koko ni igihe cy'umubabaro wa Yakobo aba bantu banyuzemo, umubabaro uzaba ushishana cyane mu gihe ubwoko bw'Imana buzaba buri kuwunyuramo
ku ruhande rw'abakiranirwa bazaba bari kugerwaho n'ibyago 7 by'imperuka, kandi murabizi ko igihe ibyago 7 by'imperuka bizaba biri gusukwa, abakiranirwa ako kaga kazaba kari kubageraho bazakagerera ku bantu bitondera amategeko y'Imana kandi barama Imana by'ukuri, bavuga ko kuba ako kaga kari kubageraho ibyo bintu biri guterwa n'abo bantu niko kubahagurukira bakabahiga ngo babice kandi babarenganye, kizaba ari igihe kitoroshye. Ariko se umuntu ashobora kwicara akaba yarabatijwe, akaba yitabira gahunda z'itorero, imyaka igatambuka buri mwaka, noneho akazisanga muri kino gihe kandi akazisanga muri iyi mbaga y'abantu tubonye yarageze mu ijuru? Bigenda bite? Kandi umuntu agomba kunyura hehe kugira ngo azabe muri aba bantu? Matayo igice cya 7. Matayo igice cya 7 umurongo wa 13 hari umutwe w'amagambo uvuga ngo irembo rifunganye. Munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, kandi abayinyuramo bangana iki? Ni bakeya. Birasa naho Yesu nk'uko mubizi iki cyigisho ni ingingo imwe mu ngingo ebyiri Yesu yasoresheje icyigisho cyo ku musozi igihe yaramaze kugaragariza abantu mu buryo busobanutse amahame y'ubwami bw'Imana. Birasa naho Yesu yashyize abantu imbere amahitamo akomeye cyane, nk'uko Ellen White yabivuze. Yaravuze ngo Yesu igihe abwira abantu uko kumukurikira bimeze, ngo ntabwo ajya bashyeshyenga, ngo ahubwo ababwira neza yuko kumukurikira abantu bagomba kwiyemeza umuruho, bakemera kwikorera umusaraba bakamukurikira. Muri uyu murongo muribuka amagambo twize mu byigisho n'ishuri ryo kwisaba tubibara bakuze kwiga Bibiliya mu mwaka wa 2014 mu gihembwe cya 4, ni ibyigisho byitwaga kuba umwigishwa. Hari harimo icyiciro cya 13 cyitwaga ikiguzi cyo kuba umwigishwa. Bavuze amagambo ku ngingo ya indi yo kwisoto nimugoroba niko bayita, itangira nyine icyo cyigisho cya 13 bakigifite muze kuyarebamo. Baravuze ngo mbere yuko buri muntu wese abatizwa, ngo agomba kubanza kumenyeshwa yuko hari umutwaro Kristo yamuteganyirije agomba kwikorera, ngo kandi ko aramutse atawikoreye adashobora kuba umwigishwa we. Ariko mu gihe cyose tumaze mu itorero ni abantu bake cyane abaza amakuru y'uyu mutwaro twateganirijwe n'Imana tugomba kwikorera, kandi noneho no mu bawuzi ni abantu bake cyane bemeye kuwikorana ubudahemuka. Birasa naho Yesu mu kuvuga aya magambo yabwiye abantu ati nimuhitemo ibintu bibiri: ari ukugubwa neza ko mu isi umuntu akagira amahoro, agatunganirwa, ndetse nta ntambara ahura nazo, umuntu akaba afite umudendezo wose ashaka muri iyi si n'ibyo yifuza, ariko ibyo bintu biteye gutyo bikamuganisha ku kurimbuka. Cyangwa muhitemo umuruho n'umubabaro no kwihanganira intambara, ariko ibyo bintu amaherezo yabyo bikabiganisha ku bugingo buhoraho. Yesu ashyira abantu ayo mahitamo imbere yabo. Mu gitabo mfite hano cyitwa Abahirwa ni bandi, iki mfite ni cya kindi cya 2, amagambo ari kuri page 90, abafite cya kindi cya mbere muzayasanga kuri page 117. Bavuga kuri rino somo ryo muri Matayo cya 7:14, irembo ry'imatanwa n'inzira ifunganye nibyo bigera ku bugingo buhoraho. Ellen White yaravuze ngo nk'uko Kristo yarabimenyereye igihe baga ari kwigisha abantu, hari impamvu ebyiri ibyanditswe bitubwira zatumaga Kristo yigishiriza mu migani. Ndababwira imwe muri zo iboneka mu gitabo cy'imigani ya Kristo, cya gitabo cya mbere ni kuri page ya 5. Baranditse ngo imwe mu mpamvu atumaga Kristo yigisha akoresheje bino bigereranyo tugiye gusoma, nuko ibi bintu Kristo bikoraga gutya ngo nibwo byatumaga ukuri yigisha abantu gufatika mu bwenge vuba. N'igihe bazabongeye kubona bino bintu mu byaremwe ahabazengurutse, ibyo bigatuma mu ukuri kw'ijambo ry'Imana Kristo yabigishije kandi bakashobora kugutekerezaho no kugira ngo kongere kugaruka mu bugingo bwabo. Mu gihe cya Kristo abantu muri Palestina babaga mu mijyi ifite inkuta ziyikikije, kandi akenshi yabaga yubatswe ku dusozi cyangwa ku misozi minini. Amarembo yafungwaga izuba rirenga, yabaga ari hafi y'imanga n'inzira zirimo ibitare, kandi umugenzi wabaga ataratahuka nimugoroba akenshi amaraniraga kwihuta kugira ngo amanuke aho hantu haruhije agere ku irembo butarira. Uwakererwaga yarakingiranwaga. Igihe Kristo yavugaga igihe tugezemo, yafashe amateka y'isi yose ayakubira mu masaha 12 agize umunsi.
abwira abantu ati mugire umwete wo gukora mugifite wo kugenda mugifite umucyo, ati mugire umwete wo kugenda butarira, kuko iyo bamaze kwira murabyibuka Yesu yongeye guca n'undi mugani avuga umugani w'abakozi, nyir'uruzabibu yahamagaye mu ruzabibu, n'ubundi yongera kugereranya amateka y'isi ayashyira mu gihe cy'amasaha 12, avuga neza umurimo ugomba gukorwa mu isaha ya 12 kuva saa 11 kugeza saa 12, ko n'ubundi ari umurimo ugomba kuba uteye ubwoba, cyane cyane ko ari umurimo uzawerekeza mu mwijima w'icuraburindi isi yose igomba kugeramo bidatinze. Niyo mpamvu natwe iki kigereranyo Yesu yakoresheje tugomba kugenda twihuta butatwiriraho, cyane cyane ko gukingwa k'urugi ndaza kukubasomera muri Luka 13 uru rugi rugomba gukingwa. Niyo mpamvu tugomba kugira umwete ku ruhande rwa buri muntu wese. Inzira y'Imatanwa azamukaga igana imuhira aho baruhukira yatumye Kristo yegeranya n'inzira ya Gikristo. Yaravuze ati inzira nabashyize imbere ni impatanwa, irembo rirafunganye, kwinjira biraruhije, kuko itegeko ry'izahabu ritegeka kwiyambura ubwibone bwose no kwikunda. Ni iby'ukuri hariho inzira nini, ariko amaherezo yayo ni ukurimbuka. Igihe ushaka kuzamuka kuko ari inzira iterera, ukwiriye kujyana na bake, kuko abantu benshi bahitamo inzira imanuka. Abantu ntibakishimire imbaga nyamwinshi, ntibakishimire ibintu bya rubanda nyamwinshi. Nicyo byanditswe bitubwiye mu gihe ushaka kuzamuka muri cya gitabo cya mbere ko banditse ngo ushaka kuzamuka mu nzira, kugenda mu nzira y'Uwiteka, ukwiye gukomeza guterera, ngo kuko inzira imanuka igana ku kurimbuka kandi abantu bayinyuramo ni benshi. Bityo rero ukwiriye kwemera guhitamo kujyana na bake ariko bagana ku bugingo buhoraho. Iki nawe ukwiriye kukimenya, kimwe mu bintu bikomeye cyane bizanarimbuza abantu. Yesu aciye mu mugani w'abararikwa babi, hari abantu bazarimbuzwa n'abo bashakanye, hari abantu bazarimbuzwa n'inshuti mbi. Ellen White avuga ku kurimbuka kwa Sodomu na Gomora igihe Loti yazariraga bikarimbuza umugore we. Ellen White yaranditse ngo hari abantu benshi muri iyi si b'abakristo ngo bumva ko ijuru ritaba ijuru mu gihe abo bakunda batarigiyemo. Niyo mpamvu abantu bazarira mu gihe umugabo atumva ibintu, mu gihe umugore atumva ibintu, mu gihe inshuti n'abavandimwe bigaragara yuko runamaka wiyeguriye Imana muzatandukana ukagira igihombo gikomeye. Abantu bagakomeza kurwaza bitewe n'uko hari igitekerezo cyo mu mutima wa kamere kandi kibi kineza Satani. Hari ukuntu umuntu yumva aba ataba umupagani, ngo agende asayishe, asambane, yibe, akora ibiteye isoni, ariko akabona nanone kwiyegurira kuba umukristo nyakuri, gukurikira Imana mu buryo bumaramaje, akabona bizamuteza akaga kandi bizamutera igihombo, ku buryo abantu basa nkaho baremye irindi yobokamana ry'umuntu uri hagati na hagati. Kandi ubwo bukristo ntabwo bubaho. Umuntu aba ari uw'Imana cyangwa akaba ari uwa Satani. Buri muntu wese rero akwiriye guhitamo. Niyo mpamvu bari kutugaragariza amahitamo uburyo Yesu yashyize imbere yacu. Mwumva ukuntu ateye. Yesu yaravuze ati inzira nabashyize imbere ni impatanwa, irembo rirafunganye, kwinjira biraruhije, kuko itegeko ry'izahabu ritegeka kwiyambura ubwibone bwose no kwikunda. Ni iby'ukuri hariho inzira nini, ariko amaherezo yayo ni ukurimbuka. Inzira ijyana abantu ku rupfu, abantu bose babasha kuyicamo bafite ibyabo byose byo mu isi, kwikanyiza kwabo kose, ubwibone bwabo bwose, ubuhemu no gukiranirwa. Mu nzira ngari hari umwanya w'ibyo umuntu yibwira byose n'inyigisho zose z'abantu. Hari umwanya wo gutuma umuntu akurikira ibyo ashaka no gukora icyo umutima we n'inarijye bimutegeka byose. Mu nzira ngari umuntu yemerewe gukora icyo ashaka. Mu nzira ngari nta mategeko ahari abwira umuntu ko agomba kwambara. Mu nzira ngari nta mategeko ahari abwira umuntu ko agomba kurya. Nta mategeko ahari abwira umuntu ko agomba gufata umubiri we. Nta mategeko ahari abwira umuntu ko agomba kugenza amafaranga ye. Ariko ibintu by'Imana umuvandimwe niwe ugikunda kuvuga ijambo rimwe na rimwe iyo umuntu abirebye mu ruhande nk'ubwo abantu barebamo iby'isi, ibintu by'Imana bimeze nk'ibintu bifite amahane. Kuko umuntu ugomba gukorera amafaranga, ugasanga ijambo ry'Imana ryavuze ngo ku mafaranga wakoreye ugomba kuyatanga kandi ntibazanayakugarurira. Mu nzira ngari nta mategeko y'uko umuntu akoresha umutungo w'ahaba. Mu nzira ngari nta mategeko y'uko inshuti mugomba kubana n'izo mutagomba kubana. Mu nzira ngari umuntu yemerewe gushaka umugore
no gushaka umugabo yakumva amurambiwe akamwirukana bagatandukana agashaka undi. Mu nzira ngari umugabo yemerewe gushaka abagore umubare ashaka wose. Mu nzira ngari umugore yemerewe gushaka abagabo ashaka bose. Mu nzira ngari umukobwa yemerewe kuryamana n'abagabo n'abasore ashaka bose, icyapfa nuko adatwara inda. Mu nzira ngari bamwigisha n'ubwenge bw'uko abigenza. Mu nzira ngari kandi utagira ngo ni mu bapagani gusa. Mu nzira ngari umuntu yemerewe kuba yajyamo akabwiriza. Mu nzira ngari umuntu yemerewe kuba yajyamo akaririmba. Mu nzira ngari umuntu yaba umuyobozi w'itorero. Mu nzira ngari umuntu yatanga icyacumi agatanga amafaranga yo kubaka urusengero. Mu nzira ngari izo gahunda zose zirahakorerwa, ariko umutima utarigeze uhinduka, kuko ibyo nabyo hari abantu benshi bihesha amahoro. Uyu munsi kwitwa umupagani no kwitwa umuntu utagira idini ni igitutsi. Mu nzira ngari rero hagomba kuba iyobokamana rigomba kuvanaho abantu urwo rubwa, ariko imitima itarahindutse. Inzira ijyana abantu ku rupfu, abantu bose babasha kuyicamo bafite ibyabo byose byo mu isi, kwikanyiza kwabo kose, ubwibone bwabo bwose, ubuhemu no gukiranirwa. Hari umwanya w'ibyo umuntu yibwira byose n'inyigisho zose z'abantu. Ngo n'inyigisho z'iki? Niyo mpamvu buri gihe zimwe mu ntambara zikomeye cyane muri iyi minsi uzabona ni ibyigisho byigishizwa ku ruhimbi. Isi igomba gushyirwa mu mwanya, ibyigisho byose bituma umuntu abura amahoro mu mutima we bigomba kuvanwa mu nzira. Kandi iyi niyo miterere y'ubutumwa bwiza. Imiterere y'ubutumwa bwa Marika wa gatatu ni ukuvana abantu mu mahoro. Ijambo ry'Uwiteka hamwe na Mwuka Muziranenge rikabemeza ko arabo gucirwa w'iteka bitewe no kwica amategeko y'Imana. Hanyuma iryo teka bakiriho bamara kuryemezwa bakamanika amaboko nta kintu kimwe bagifite bakireguza, ubutumwa bwa Marika wa gatatu bukongera bakaberekeza kuri ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Nta munyabyaha n'umwe ushobora gukizwa atariyumvamo ubukene, atariyumvamo akaga arimo. Ellen White yabigereranyije mu kigereranyo cyiza cyane mu gitabo cy'imigani ya Kristo. Aravuga ngo abantu bagomba kumva ububabare bw'ibikomere byabo, nibwo gusa bashobora kumva uburyo bakeneye umuganga. Ariko umuntu ari gufata abantu batumva n'ikibazo barimo agahita ababwira ngo icyo bapfa nuko bizera. Mu Kristo yarabapfiriye. Yesu yigeze kuvuga amagambo aboneka muri Yohana 8:21. Aravuga ati dore ndagenda, ati namwe muzanshaka, ati nyamara muzapfana ibyaha byanyu. Niyo mpamvu mu nzira ngari agomba kuyobokamana bitavana abantu mu mutekano bavukanye. Ubundi imiterere y'iyi nzira ngiye kubasomera ikintu gikomeye ko ndaza kukibasomera mu nyandiko z'ibanze no ku iherezo ryacyo. Impamvu inzira ifunganye tugiye kubona Imana yatumye imera nk'uko imeze igafungana ni kubw'impamvu z'ibintu bibiri. Imana yatumye ifungana kugira ngo abantu bige kwitandukanya n'ibintu byose bya kamere y'iyi si bibacikeho. Iyo niyo gahunda ya mbere y'Imana. Indi gahunda ya kabiri y'Imana mu gutuma inzira ifungana, ndaza kubasomera muri Bibiliya ikintu cyantangaje cyane, ni ugutuma umuntu yishingikiriza ku Mana mu buryo bwuzuye no mu kantu n'ubwo kaba ari gatoya, ntiyigere yiyiringira. Kugira ngo umuntu anyure mu nzira ijyana ku kurimbuka ntabwo agomba gushaka inzira, kuko irembo ari rigari n'inzira ikaba ari nini, kandi ubusanzwe abantu bamenyereye kugana mu nzira igana ku rupfu. Kugira ngo abantu banyure mu nzira ngari ntabwo bisaba ko umuntu arinda gutanga irarika ngo nyamuneka nimwiyegurire kujya mu nzira ngari. Oya, muri kamere muntu ibyo ngibyo nibyo amenyereye. Ariko inzira y'ubugingo ni imatanwa kandi irembo rirafunganye. Ubaye wihambiriye ku cyaha icyo ari cyo cyose gishobora kukwiboheraho, wasanga yuko inzira yakubera imatanwa ukaranirwa kwinjira. Iyi miterere y'iyi nzira gufungana kwayo, ntimugire ngo ni ukwiyambura icyaha mu buryo bworoshye gusa. Mwibuke amagambo twasomye mu Byahishuriwe 7, ataba n'abanyuze mu buryo muboro mwinshi kugira ngo umuntu yiyambure ibyo kamere yamenyereye. Uru ni urugamba rubabaza umubiri n'umutima, ku buryo uhura n'umuntu mu nzira ukagira ngo bamukubise cyangwa bamuhemukiye cyane nta muntu wamukozeho,
kubera intambara ziri kurwanirwa mu mutima we, ukabona umuntu mu maso yasuherewe, icyo akora mu mazata amakuru yawe ko muri utameze neza, akagusubiza ati ni meza, cyerekeye ko akubwiye n'intambara ariho ntabwo wabyemera, wakumva ari n'umuntu wataye umutwe kuko nta gaciro bifite. Ariko mu gice cya 24 mu magambo nabasomeye dutangira cyitwa ahera cyane, Ellen White yaranditse ngo mu gihe twitegura kugaruka kwa Kristo hagomba kubaho kuzinukwa icyaha mu bwoko bw'Imana, ngo kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora. Iyo nteruro no kubw'umuhati wacu udacogora muzayica bakarongo. Baranditse ngo kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati wabo udacogora bagomba kuba abaneshi mu ntambara barwana n'ikibi. Uyu muhati udacogora utera kubabara byinshi abantu badashaka, ntabwo mushaka kuva mu mutekano n'imwe. Ubaye wihambiriye ku cyaha icyo ari cyo cyose gishobora kukwiboheraho, wasanga ko inzira yakubera imatanwa ukananirwa kwinjira. Niba ushaka gukomeza kugendera mu nzira y'Uwiteka, ukwiriye kureka inzira zawe bwite, ubushake bwawe bwite, ingeso mbi n'ibikorwa bibi. Ubundi ubukristo buvugwa na Bibiliya abantu babwita agasuzuguro, kuko ijambo ry'Uwiteka riratubwira ngo niba ushaka gukomeza kugendera mu nzira z'Uwiteka, ukwiriye kureka imigambi yawe bwite, ukareka ubushake bwawe bwite, n'ingeso mbi zose ukabireka, niba wifuza kuzinjira muri paradizo y'Imana, kugeza ku rwego umuntu agomba kumera nka Yesu. Amagambo bamuvuze yakomeye cyane mu gitabo cy'ibifuzwe byose mu gice cya 21 baranditse ngo Kristo yari yarisize ubusa mu buryo bwimazeyo, ngo ku buryo nta migambi ye bwite yagiraga, ngo ahubwo uko bwije n'uko bukeye yahoraga yinginga se ngo kugira ngo amumenyeshe imigambi ye, nawe aba ari yashyira mu bikorwa. Ariko twebwe ko tunategurana za gahunda, tugafata n'iminsi yo kwiyiriza ubusa ngo kugira ngo Imana ikunde ibikire mu bikorwa. Umva, umukristo akaba hari ikintu agambiriye, hakaba hari ikintu agundiriye, akabyiyiririza ubusa icyumweru kigashira ngo Imana ikunde ibimuhe. Nimusoma mu cyiciro cyitwa mu kugana Yesu, mu cyiciro cyitwa amahirwe yo gusenga, baranditse ngo buri gitondo dukwiye kwiyegurira Imana twebwe n'abana bacu n'ab'imiryango yacu, ngo maze Imana buri gitondo tukayimenyesha imigambi yacu, ngo hanyuma mu bushishozi bwayo iyo migambi twamenyesheje Imana tukareka Imana akaba ari ifata umwanzuro ko iyo migambi igomba gusohora cyangwa nisohore hakurikijwe ubushake bwayo. Wakwiyereka abantu biyiririza ibintu by'iyi si badashobora kwiyiriza ubugingo bwabo. Kandi kimwe mu bintu nababwiye, iyi nzira ituma Imana yaremeye ko iri matanwa, umuntu agomba gutandukanywa n'ibintu byose bya kamere y'iyi si, kandi umuntu agomba kwiga kwiringira Imana ku buryo bwuzuye, kugira ngo mwumve ko kwiringira Imana ikintu kugomba kuzatugezaho. Ngiye kukibasomera mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze, cyane cyane yuko niyo minsi nge namwe turimo, kandi izagenda irushaho gukomera uko iminsi izagenda itera imbere. Kugira ngo mwumve urwego dukeneye kwiringiramo Imana, ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze paje 67. Twishimiye muri aya materaniro ko buri kintu cyose, buri ngingo yose twigisha tugomba kubabwira aho yanditse, kandi namwe mukabyisomera. Ikibazo wenda nuko usanga n'abantu benshi batafite n'ibitabo batanabitunze, kubera ko murabizi ko mu badive hahenda ibitabo. Kubize benshi b'Abadivantiste telefone ntabwo zihenda, inkweto ntabwo zihenda, nta modoka ihenda, hahenda ibitabo. Kumubwira ngo igitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya kigura 12,000 ahita yifata mu mutwe ati mwagiye mureka kutwica, ati 12,000 wumva umuntu yabivana. Ariko ndibuka indirimbo imwe tujye dukunda kuririmba, harimo amagambo avuga iby'agakiza kava mu nzandiko, mukwiriye kubigura kandi mukabyitungira. Paje 67 igitabo cy'inyandiko z'ibanze, hari umutwe w'amagambo avuga inshingano yacu mu gihe dutegereje igihe cy'akaga. Mwumve, mu gihe Imana tunyuza muri iyi nzira ifunganye, intambwe ku ntambwe buri muntu wese akagenda yihanganira ibyo ahura nabyo, intambwe ku ntambwe umuntu akagenda yiga kwiringira Imana, intambwe ku ntambwe umuntu akagenda yiga kwitandukanya n'iby'isi bimuboshye. Mwumva hano Imana yifuza kutugeza, cyane cyane yuko nababwiye ikintu kandi Bibiliya itubwira, 144 abantu bagomba kugera muri aka kaga
bari muri twebwe, nta yindi generasiyo ibi bintu bibwirwa, bari muri twe. Kereka niba mwarigiye Bibiliya ubusa, mwarigiye ubuhanuzi ubusa. Niyo mpamvu amagambo nk'aya dukwiriye kuyaha agaciro. Mwumva aya magambo paje 67 igitabo cy'inyandiko z'ibanze. Uwiteka yanyeretse kenshi ko mu gihe cy'akaga kwaba ari ugukora ibihabanye n'icyo Bibiliya yigisha, turamutse tubikiye ibintu duteganyiriza ibyo tuzaba dukeneye icyo gihe. Netse ko mu gihe cy'akaga abera n'ibirundanyiriza ibyo kurya cyangwa bikaba biri mu mirima, ubw'inkota, inzara n'icyorezo bizaba biri mu gihugu, bazabyamburwa n'amaboko y'abagome, kandi abantu batazi nibo bazasarura imirima yabo. Kuri twe icyo kizaba ari igihe cyo kwiringira Imana tutizigamye, kandi nayo izadukomeza. Imana ishimwe cyane. Nabonye ko icyo gihe tuzahabwa umugati n'amazi, kandi ko ntacyo tuzabura cyangwa ngo twicwe n'inzara, kuko Imana ifite ubushobozi bwo kuduteraniriza ameza mu butayu. Nibiba ngombwa izohereza ibikona kutugaburira nk'uko yabikoze ikagaburira Eliya, cyangwa igusha amanu ivuye mu ijuru nk'uko yabikoreye Abisirayeli. Mureke mbabwire iki kintu. Hari igihe abantu bajya bumva ibi bintu bakabyumva ni nk'amakuru y'ahandi, cyane cyane ko aba ari ibintu abantu dusomye mu nzandiko ariko biri mu mitima y'abake cyane. Ariko Imana ishaka kutugeza ahantu tugomba kuyiringira mu buryo bwuzuye, nta guhagarika umutima tukamera nka Yesu. Yesu bwacyaga mu gitondo nta stoka y'ibiryo afite, ariko yabaga yiringiye ko Uwiteka ari bumugaburire. Yesu bwacyaga mu gitondo, bwaba buri kugoroba akaba atazi ahari burare kuko nta nzu yagiraga, ariko akaba azi ko Uwiteka ari bumushake hari burambike umusaya. Ariko mureke mbabwire ikintu gikomeye cyane. Uyu munsi uko ubuzima burushaho gufungana, uko ubuzima burushaho kuruhanya, niko abantu bavuga ko bajya mu ijuru bari kwiga amayeri na tekinike zigomba gutuma bakomeza kubona iby'isi, ariko kandi batiyeguriye Imana, aho kugira ngo bige kuyiringira. Reka mbabwire iki kintu, ibihe by'akaga biturindiriye. Hari igihe abantu babibwirwa bakumva ikintu bashobora gukora ni ugufata ingamba z'ukuntu bazabyirinda, ngo bizagere bafite amafaranga ahagije, ngo bizagere bafite ibyo kurya bihagije. Ntabwo ikintu kizatambutsa abantu mu minsi y'akaga iturindiriye, ntabwo ari tekinike n'ingamba abantu bafashe. Ikintu kizadutambutsa mu gihe cy'akaga katurindiriye imbere ni ukwitandukanya n'isi mu buryo bwuzuye no kwiringira Imana 100%. Nicyo cyonyine kizadukiza. Reka mwumve amagambo akurikiyeho. Mu gihe cy'akaga inzu n'amasambu ntacyo bizamarira abera. Nyamara uyu munsi bari gushwanisha benshi mu bizera bacu, ugasanga bari mu manza, bari kuregana mu nkiko, ugasanga ibintu byabatesheje umutwe ntibagisinzira. Inzu n'amasambu, umuntu akariganya akemera agakora iyo byabaga agatanga na ruswa ngo akunde yubaka inzu. Mu gihe cy'akaga inzu n'amasambu ntacyo bizamarira abera, kuko icyo gihe bagomba guhunga imbere y'imbaga nini izaba yabarakariye, kandi icyo gihe ntibazaba bashobora kwikuraho ubutunzi bwabo ngo buteze imbere umurimo wo kwamamaza ukuri kugenewe iki gihe. Ubundi kimwe mu bintu bikomeye cyane mu nama Satani yize, ariko muri iyi minsi bwo ari kuzikoresha mu rwego rwantangaje. Ubundi ndagira mabwire ngo abadivantiste umunsi wa karindwi, uretse natwe abantu bose bagiye baho ku bitoro ry'Imana ryabaho, buri butunzi bwose dufite, buri impano yose dufite, igihe cyacu, amashuri abantu biga, buri kintu cyose dufite kugeza no ku bana tubyara n'inzu tubamo na buri kantu kose, ntabwo Imana ikaduhera kugira ngo dukune duhinduke abakomeye mu isi. Imana ibiduhera bwa mbere kugira ngo ikize ubugingo bwacu, kandi kugira ngo iteze umurimo wayo w'ivugabutumwa wo gukiza ubugingo bw'abandi. Niyo mpamvu igihe Kristo yasubizaga Petero amubajije ikibazo ngo twebwe abasize ibyacu tukagukurya tuzahembwa iki, yamubwiye ibintu bitatu. Icya mbere ni ukwicara ku ntebe 12 bagacira imanza inzu ya Isirayeli. Icya kabiri aramusubiza ngo abasize ibyanyu byose mukankurikira. Ibyo bintu mwasize nzabibakubira inshuro 100 muri ubu bugingo. Abantu mwasize ibyanyu byose ku bwanjye no ku bw'ubutumwa bwiza muzabikubira inshuro 100 kandi mubone ubugingo buhoraho. Ariko ni mwumva impamvu ebyiri zigomba gutuma umuntu asiga ibye, ni ku bwa Kristo no ku bw'ubutumwa bwiza, ntabwo ari ku bw'imibare kubera ko umuntu yabuze uko agira. None ikibazo ni bangahe muri iyi minsi bakora buri gihe
bitewe no gukurikira Kristo, kumuhesha icyubahiro no gukiza ubugingo bwabo, kandi bagakora buri kintu cyose kugira ngo bakize ubugingo bwa bagenzi babo. Nigeze kubabwira ikintu Ellen White yanditse mu cyiciro kibanziza igisoza mu gitabo cyo mu minsi y'imperuka, aravuga ngo nta muntu n'umwe uzajya mu ijuru adafite byibura undi muntu umwe yaryinjijemo. Arandika ngo nuramuka wibonyeyo nuko hari undi muntu byibura umwe uzaba uri mu ijuru kubera wowe. Ibi bintu nigeze kubibwira umuntu umwe ahita ambwira ati wowe waragikemuye kubera ko ukoresha amavuntu ukabwiriza. Ndamubwira ntabwo aricyo ngibyo byanditswe byera byavuze. Nababwiye amagambo aboneka mu gitabo cy'Ibifuzwe ibihe byose igice cya 36 cy'uko igihe umuntu afite imibereho ihwanye n'ibyo avuga ko yizera, iyo mibereho ye igira imbaraga ntakumirwa ituma abantu bakizwa. Nta hantu na hamwe uzigera ubona Nikodemu bamuvuga ko yagiye kubwiriza. Nta hantu na hamwe muri Bibiliya uzasoma urwandiko Nikodemu yanditse. Ariko Nikodemu yatanzweho ubuhamya bwantangaje. Baravuze ngo igihe Kristo yaramaze gupfa, amaze kuzuka, amaze gusubira mu ijuru, ngo Nikodemu yashyize kwizera kwe ku karubanda, ngo maze afata umutungo wose yari afite atera inkunga umurimo w'ivugabutumwa itorero rya Gikristo ryari riri gukora, cyane cyane kuri ariko ryari rigitangira rikeneye amafaranga menshi, kandi abantu bari barigize hafi ya yose bari abakene basize n'ibyabo. Baravuga ngo Nikodemu kubera uwo murimo yakoze ngo ahinduka umukene, asigara ahesuzugurwa n'abantu bamwubahaga. Abantu benshi n'urwo rwego banga kugeraho, kandi Nikodemu ntabwo icyo kintu yigeze cyicuza. Nimusoma inzandiko Paulo yandikiye Abatesalonike mu gitabo cyakozwe cya Ellen White, baravuze ngo igihe Paulo yiyeguraga mu murimo w'Imana, Paulo yari agiye akoresha umutungo wose yari afite mu murimo wo kuvuga ubutumwa bwiza. Igihe wari umaze gushira, Paulo nta nubwo yigeze abwira abakristo ngo ni amafaranga bazajya bamwishyura, ahubwo byanditswe biratubwira ngo Paulo atangiye kubaha amahema. Ikintu gitangaje ubundi mugomba no kumenya, ngiye kubasomera muri Bibiliya impamvu Imana ibishaka gukora bino bintu mu gitabo cy'Abalewi igice cya 19. Mwumve gahunda Imana ibifite. Abalewi igice cya 19. Impamvu ibintu nifuza ko abantu tubyumva mu mucyo w'ibyanditswe byera ni kubw'impamvu ebyiri zishingiye ku mafaranga no ku butunzi muri iyi minsi y'imperuka. Satani yize umugambi ukomeye cyane, ariko uburyo ari kuwusohoza byarantangaje cyane, bintera ubwoba. Ku ruhande rumwe cyane cyane mu abayobozi mu by'iyobokamana bafashe umurongo wo kubwiriza ibyigisho byose bivuga amafaranga gusa n'ubutunzi, kugeza ku rwego umuntu asoma isomo rivuga iby'igitambo cya Kristo akarikatisha bigasoza ribyaje amafaranga, kandi rivuga umusaraba w'i Karuvari. Ibi bintu Satani ashyiraho uyu murongo, aragenda ibi bintu arabiremereza cyane kugeza ubwo abantu abakamuramo urukundo rwo gukunda ijambo ry'Imana kubera iyo ngingo. Aho ni ku ruhande rumwe. Ku rundi ruhande aragenda atera abizera kwivumbura. Muzumve buri gihe no mu biganiro hirya no hino nicyo kintu kivugwa, ku buryo umurongo wose wanditse muri Bibiliya ubwira abizera gutanga amafaranga, ubwira abizera gutanga amaturo, ubwira abizera gutanga icyacumi. Abizera babona umurongo muri Bibiliya nta mwuka w'Imana urimo, ahubwo bakabona umurongo ugamije kubakora mu mufuka gusa, kandi wanditse muri Bibiliya. Ibintu murabyumva Satani yabigenje. Buriya iyo umurongo Paulo yandikiye Timoteyo avuga ngo abantu mu minsi imwe baza bakunda impiya, hari ukuntu ababwiriza n'abayobozi duhagarara ku ruhimbi tukavuga ko ari abizera n'abantu b'abapagani bakunda impiya gusa. Uku gukunda impiya Satani yabishyize mu nzego zose kugira ngo akunda guhabiza iterambere ry'umurimo w'Imana, kuko byanga bikunze mu gihe abantu bari gusubiranamo, bamwe bashaka kwishyuza amafaranga cyane nk'abaka imisoro, abandi nabo bakanga kuyatanga nk'abahimana, n'ubundi ikintu kibigenderamo ni uko umurimo w'ivugabutumwa niwo ugomba kubihomberamo, kandi icyo cyaha kikazava ku mutwe wa buri muntu wese wabigizemo uruhare. Reka mwumve iki kintu Imana yakoreye Abisirayeli igihe bari bagiye mu gihugu cy'i Kanani. Abalewi 19 umurongo wa 23. Mukurikira amagambo ndababaza ikibazo. Kandi nimugera muri cya gihugu mukamara gutera ibiti by'amoko yose byera imbuto ziribwa, muzabanze guhwanya imbuto zabyo no kudakebwa k'umuntu, bizamara imyaka 3 bibabereye nk'ibitakebwe. Iyi myaka ntabwo bagombaga kuyirya muri iyi myaka 3 bakigera i Kanani. 24. Ariko mu mwaka wa 4 imbuto zabyo zose zizabe izerejwe gushimisha Uwiteka. Mu mwaka wa 4 naho ntabwo bagombaga kuzirya, zagombaga guhara n'icyacumi zikaba zarerejwe Uwiteka. Umurongo wa 25.
mu mwaka wa 5 aba arimo mutangira kurya ku mbuto zabyo kugira ngo bijye biberera umwero wabyo n'Uwiteka Imana yanyu. Mu myaka 4 Abisirayeli bamaze kugera i Kanani babagaho bati, imyaka 3 ya mbere ntibagomba kubirya. Imana iravuze ngo uzabere nk'umuntu utakebwe. Umwaka wa 4 izo mbuto zari zo gushimisha Uwiteka ntimuzazigeze zabizerera Uwiteka, muzatangire kujya ku mwaka wa 5. Nta hantu muri Bibiliya handitse ko Imana yagwaga. Isirayeli ikimara gushingura ikirenge mu butayu igakandagiraho abantu baba kandi bahinga, Imana yisi ihagarara. Aba bantu babagaho bate? Muzabisome mu Guteka kwa 2 ikintu Imana mu gice cya 8 ikintu Imana yashyize kwigisha Abisirayeli no kugira ngo ibigishe ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa, abo ko amagambo y'Imana ari yamutunga. Abatarimenyereje kugendera muri uyu murongo wo kwiringira Imana mu buryo bwuzuye, muzasanga n'uyu munsi niba umuntu usanga abantu bafite amarira menshi ngo uyu munsi ngo ubucuruzi bwarapfuye kandi baracyacuruza, ngo uyu munsi kugira ngo umuntu akore akazi yumve ngo agomba kwiba kandi ataranakabona n'ubundi yarabayeho. Mu gihe cy'akaga inzu n'amasambu ntacyo bizabamarira abera, kuko icyo gihe bazaba bagomba guhunga imbere y'imbaga nini izaba yabarakariye, kandi icyo gihe ntibazaba bashobora kwikuraho ubutunzi bwabo ngo buteze imbere umurimo wo kwamamaza ukuri kugenewe iki gihe. Neretswe ko ari ubushake bw'Imana ko abera bakurirwaho ibibaremerera byose mbere y'uko igihe cy'akaga kigera, kandi bakagirana isezerano n'Imana kubw'igitambo. Nibashyira ubutunzi bwabo ku gicaniro kandi bagasaba Imana kubashoboza inshingano yabo babikuye ku mutima, izabigisha igihe nyacyo cyo kwikuraho ubwo butunzi. Mu gihe cy'akaga bazaba bafite umudendezo, badafite ibibaziga bibabuza gutambuka. Muri iyi minsi abantu bihambirije ibintu bizabakoraho. Umuntu mwegeze ko mu buhamya arambwira ati umuntu runaka urwego agezeho n'umutungo afite n'abantu bamufiteho inyungu kuri iyi si, yibeshya akavuga ngo arihannye, akajya gusubiza ibyo yariganije, agasaba imbabazi z'inzira zipfuye avanamo ubutunzi. Abo bantu ubwabo nibo bamwiyicira. Buri hari intambwe umuntu atera, kandi kuri buri ntambwe yose ateye agakoma mu mashyi agakoresha ibirori kuko ari intambwe abateye, ariko ari kwihambiriza ibintu byo ubwabyo bizamuhitana. Ndagira ngo mbabwire iki kintu Ellen White yanditse amakorambere n'abahanuzi. Ndagira ngo mbabwire ngo muri iyi minsi y'imperuka buri muntu wese ajya akora, buri muntu wese agira umuhati wa mugani wo mu mubwiriza umurimo werekejeho amaboko awukorana umwete, kandi Uwiteka ahire imirimo y'amaboko yanyu. Ariko ibintu byo gushaka kurira no kuzamuka mu buryo bwihuse ngo mushyikire urwego abandi bariho, nimushake mu byitondere. Kuko ndagira mbabwire iki kintu, iyo umuntu yuriye igiti akagenda akagera mu bushorishori nawe igiti kigarukira, ka kantu kaba gahuha n'umuyaga kigonda. Ndagira ngo nkubwire ngo ibi bintu muzabirebe niba mwarigeze mukiri bato yakurira ibiti. Iyo umuntu ageze kuri kariya gati ko mu bushorishori ntabwo ashobora kumanuka ngo asubire inyuma byemere. Gusubira inyuma konyine kuba ari uguhubuka, kuko kariya gati ugomba kugafata witonze, wibeshye ukavuga ngo ugiye gutera intambwe zo gukanyeganyeza cyane, karavunika. Nta gusubira inyuma no guhubuka, ntabwo ari ukongera kumanuka mu ntera. Niyo mpamvu abantu bareba urwego bishyizeho, bakareba gusubira inyuma bagasanga ni uguhubuka, bakareba kujya imbere bagasanga ntahagihari. Niyo mpamvu uyu munsi abantu hafi ya bose mu nzego zose banywa ibiyobyabwenge. Kandi Ellen White ubundi yavuze amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Inama ku Gusonga Imana ijya gushyiraho iyi gahunda. Ubu buryo amafaranga y'umuntu akoreshwa ari mu buryo butatu muri Bibiliya. Mu gihe umuntu afite ubutunzi babyanditse no mu gitabo cy'imigani ya Kristo baravuze ngo mu gihe umuntu afite ibyo arya, akaba afite ibyo yambara, akaba afite n'aho aba. Ubundi ibindi bintu byose birengaho ngo mu gitabo cy'imigani ya Kristo muzabisome, baranditse ku cyo kivuga umutunzi w'umupfapfa mu migani ya Kristo, baranditse ngo ibindi bintu byose bisigaye ntabwo umuntu biba ari ibye. Kuko baravuze mu kuba mugani soce umugani w'umutunzi w'umupfapfa, baranditse ngo Imana yumvise gutaka kw'abakene bari bari mu gace yari atuyemo, ngo nuko mu gusubiza amasengesho yabo Imana igomorora imigisha yayo mu ijuru iyihundagaza mu mirima ya wa mutunzi. Ngo Imana imaze gukora icyo kintu, ngo nta sengesho na rimwe ry'umuntu utaka asaba Imana ibyo kurya byagombaga kongera kuzamuka rigiye mu ijuru. Ngo abakene bose
bashonje bagombaga kubonera igisubizo mu butunzi no mu migisha Imana yahaye wa mutunzi, ahubwo agahita afata ingamba z'uburyo agiye kubihunika ngo bizamara imyaka myinshi, bisoza apfuye atanabiriye. Umugambi wa mbere w'Imana mu guha abana bayo umugisha ni ukugira ngo bafashe abakene. Ibi bintu byaranangaje cyane. Mwari muzi ko umuntu asiga umuturanyi we mu rugo, agasiga abizi neza yuko umuturanyi we afite umugore n'abana kandi arabizi ko bashonje, akabasiga nta kintu na kimwe abahaye, akajya guha igiceri wa muntu wicaye ku muhanda. Mwarabibonye? Umuntu akaba adashobora gufungurira umuntu ushonje yamenye. Twatangaza igitaramo ku rusengero ko hari korali igiye kuronshinga DVD akayiha 200,000. Iyobokamana ryo kwiyerekana rizaduhitana. Umugambi wa mbere w'ubutunzi ni ukugaragaza urukundo rw'Imana ko kugira neza kw'Imana. Ndagira ngo mbabwire iki kintu, ngiye kukibasomera kugira ngo uko iyo bigeze ku ngingo nk'izi ngizi ndabizi ko ziba zirimo amahane. Reka mwumve Yobu igice cya 42. Yobu 42. Igihe Imana yari imaze gukiza Yobu, ibyanditswe baratubwira ngo ibyo yari atunze Imana yabimukubiye kangahe? Imana yabimukubiye kabiri ibyo Yobu yari atunze. Ariko ngiye tugiye gusoma imirongo yo muri Bibiliya. Ibintu Yobu yari atunze kugira ngo Imana ibikube kabiri, yagushije imvura irimo zahabu, igusha imvura irimo ihene n'intama n'imikumbi n'iki byavuye mu ijuru, byaje muri ya magare yandi yazijyanye biraza bibishyira kwa Yobu. Byagenze bite? Yobu igice cya 42 umurongo wa 10. Yobu agisabira bagenzi be, Uwiteka ahera karamwunamura amukiza ibyago bye, amuha ibihwanye n'ibyo yari afite kabiri. Bwa mbere mwumve, Yobu baratubwiye ngo ari gusabira bagenzi be, ariko Imana mu gisubizo yazanye baratubwiye ngo yunamura Yobu. Buri gihe umutima utarimo inarijye niwe utera abantu kunguka. Agisabira bagenzi be, Imana yamwunamura imuha ibyo yari afite inshuro ebyiri, yabimuhaye iterero. Umurongo wa 11. Nuko abavandimwe bose bamusangana na bashiki be bose n'abari baziranye nawe bose, basangirira nawe mu nzu ye, baramuririra kandi baramuhumuriza kubw'ibyago Uwiteka yari yaramuteje byose. Umuntu wese amushumbusha igice cy'ifeza n'impeta y'izahabu. Baratubwiye ngo bashiki be, abavandimwe be, abari bazanye nabo bose, umuntu akumva ko Yobu yagize ibyago, akagenda amushyira igice cy'ifeza, igice cy'izahabu, akagenda amushyira intama. Imana ikora ku mitima y'abantu. Ibintu Yobu yari afite byikuba inshuro ebyiri. Imana niyo ifasha buri muntu wese, ariko ntabwo abamarayika bava mu ijuru kugira ngo bagaragaze urukundo rw'Imana ku bantu barukeneye. Urukundo rw'Imana rugaragarizwa mu bantu bavuga ko bitirirwa izina ryayo. Mu gitabo cyakozwe n'intumwa baravuze ngo ab'isi baba bari mu kuri mu gihe bari kwishyuza, yuko bavuga ko ari abakristo bagomba kubagaragariza urukundo rw'Imana, ngo bari mu kuri mu gihe babitwishyuza. Icyo ni cyo kintu cya mbere umutungo wa buri muntu wese ugomba gukora. Ikindi kintu cya kabiri, ibyanditswe bitubwira ubundi n'amafaranga yonyine aba muri Bibiliya. Ikindi kintu cya kabiri Bibiliya ivuga ni amaturo y'ubushake. Icya gatatu ni icya 10. Ibyo bintu uko ari bitatu nibyo Bibiliya ivuga ku mitungo yacu. Ibindi bintu byose biba ari ubutekamutwe. Ni amaturo y'ubushake, ni icya 10, ni ugufasha abakene. Ibintu byo kugira ngo abantu bakatakate hirya no hino. Igihe kimwe nigeze kuba ndi kumwe n'umwe mu bizera bacu ariko ufite urwego runaka arimo, turi kwiga mu materaniro. Arambwira ati rero ugiye kudufasha n'umuyobozi mu rwego rw'itorero. Ngiye kubafasha iki? Ugiye kutwigisha icyigisho cy'ubusonga. Mwese murabizi muri Abadivantiste twese tuvuze ubusonga tuba tuvuze amafaranga, ariko ntabwo ariko bimeze. Ntabwo ubusonga ari amafaranga yonyine. Ndamubaza none bigende bite? Atangira kungira inama nyinshi cyane. Ndamubwira nti kugira ngo umutwaro worohe kandi Imana ishaka bibeho, ibintu ni bibiri. Icya 10 n'amaturo byanditse muri Bibiliya. Arambwira ati byanditsemo. Wasomye ayo masomo ukayabwira abantu kugira ngo buri muntu wese amenye inshingano Imana imuha muri uyu murimo. Hari ukuntu abantu twafashe umurimo w'Imana tuwuhindura uwacu, tuwushyiramo n'amabwiriza yacu. Ariko umurimo w'Imana ibyanditswe biratubwira ngo ntabwo ugomba kugira ikimenyetso cy'umuntu
umurimo w'Imana ugomba kugumana ikimenyetso cy'Imana. Niyo mpamvu nababwira yuko iyobokamana rivugwa na Bibiliya abantu benshi baryita agasuzuguro, kubera ko kuri buri ngingo yose Imana ifite amabwiriza itanga. Ikabwira umukristo uko agomba kwambara, ikabwira umukristo uko agomba kurya, ikabwira umukristo uko ibyo agomba kunywa, yewe n'amasaha ikayashyira ati ntukapfe kuryagagura. Mu nzira ngari nta tegeko rimwe ribuza umuntu gukora icyo ashaka ribamo. Ariko reka mwumve aya magambo kuko byarantangaje. Bibiliya ibwira umuntu wihannye ko agomba kwaturira abo yahemukiye, abo yibye akabasubiza ibyo yabibye n'inyungu zabyo. Yarangiza uwo muntu ibw'ayo magambo igahita ihindukira ikongera ikamubwira ngo abantu bose bakurimo imyenda, abantu bose bakwambuye, Bibiliya iravuga ngo agenda bishyuze ajye kubarega mu rukiko. Bibiliya iravuga ngo muharire abantu imyenda yabo nk'uko Data wo mu ijuru nawe yabahariye imyenda yanyu. Bibiliya ivuga ngo wishyure ibyo wariye abantu wariganije, igahita ikubwira ngo uharire abakwambuye. Abantu batavuga ko ari agasuzuguro, ariko Imana yifuza kuzageza abantu ku gutandukana n'iby'isi byose no kuyiringira mu buryo bwuzuye 100% kugeza ku rwego Imana twiringije ngo n'igihe isi yose izaba yadutswemo n'akaga, nta kintu cyo kurya gihari n'icyo kunywa. Ibyanditswe byatubwiye ngo Imana izadutegurira ameza, iduha umugati wo kurya n'amazi yo kunywa. Buri muntu wese akwiriye kwiringira Imana mu buryo bwuzuye. Ibyanditswe biratubwiye ngo inzira y'ubugingo ni impatanwa kandi irembo rirafunganye. Ubaye wihambire ku cyaha icyo ari cyo cyose gishobora kukiboheraho, wasanga yuko inzira yakubera impatanwa ukaranirwa kwinjira. Niba ushaka gukomeza kugendera mu nzira y'Uwiteka, ukwiriye kureka inzira zawe bwite, ubushake bwawe bwite, ingeso mbi n'ibikorwa bibi. Umuntu ukorera Kristo ntakwiriye gukurikira iby'isi cyangwa se gukurikiza urugero rw'ab'isi. Inzira yo mu ijuru ni impatanwa ku bantu bakina imikino ishingiye ku kwikunda. Imikino ishingiye ku kwikunda ni iyihe? Umukino wose uzabona uhanganishije impande ebyiri ku isi, ukabona muri uwo mukino hari uruhande ruhanganye n'urundi, uwo mukino nta muntu w'Imana wemerewe kuwukina. Ibi bintu mushaka kumenya n'amakuru y'iyo mikino na za siporo abantu bagomba gukora, muzagende mu bisome mu gitabo cy'inama zigirwa itorero. Harimo iminsi abantu bari kuruhukamo y'ibiruhuko n'abana, imikino bagomba gukina kugeza ku rwego amagambo mwese bwisome mu butumwa bwatoranijwe. Ellen White yeretswe n'Imana abarimu mu kigo cy'ishuri ry'Abadiventiste bemereye abana b'abanyeshuri mu kigo cy'Abadiventiste gukina umupira w'amaguru, football. Ellen White aya magambo ndabizi ko mwayasoma. Ellen White yerekwa n'Imana umwuka w'Imana avuye kuri icyo kigo kubera ko abarimu bemeye icyo gikorwa cyonyine, kwemerera abana gukina umupira w'amaguru. Ariko bijya bintangaza cyane ukumva jiya y'itorero ry'ibunaka ngo ifite ikipe y'umupira w'amaguru, ukumva ngo korari y'ibunaka ngo ifite ikipe y'umupira w'amaguru. Ibi bintu mwabisonye muri Bibiliya, kandi ukuntu buriya babwiza ukuri inzira ngari nayo ibirimo amahane menshi cyane. Abantu babishakira ibihamya, umaze no kubasomera inyandiko zeruye zivuga ko ibyo bintu bitemewe. Amagambo mu bihamya by'umwuka w'ubuhanuzi avuga umupira w'amaguru, avuga imikino y'iteramakofe, avuga ibya tennis na za cricket. Iyo mikino yanditsemo n'amazina yayo ko bitemewe kuyikina. Ariko hari ikintu cyantangaje ku buryo byanyeretse uburyo ubuhanuzi buzasohora, nkumva ndumiwe. Ntimubona ko abantu tuvuga yuko dimanche zahatirwa abantu, kandi ko ntabwo bw'Imana butagomba kuzasenga dimanche, ahubwo ko abantu bose bagomba kuzakomeza umunsi w'Uwiteka w'isabato, kandi akaroho nyine banambaho nuko bahura n'akarengane. Ndagira ngo mbabwire amagambo yanditse mu gitabo cy'intambara ikomeye kuri 8. Ndagira ngo mbabwire ngo ku ruhimbi ku munsi dimanche izatangazwa, hazahagarara abigisha, hazahagarara abayobozi babumbure Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi bashake n'ibihamya bemeza abantu kuruka dimanche, kandi muzabibona. Ikintu cyo nkunda kubaza abantu, buriya hari amasomo abiri aba muri Bibiliya agenda agashyira ibintu byose bitanditse. Hari ukuntu abantu bashaka bene ngo ikintu kiba cyanditse mu mvugo yahuranije, ariko hari isomo rikomeye cyane abantu bakunda gusubiramo batazi icyo barivuze. Isomo Paulo yandikiye Efeso mu gice cya 2 arababwira ngo kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, kandi Kristo niyo buye rikomeza imfuruka. Iyo none Petero avuga ngo namwe mwubake kuri urwo rufatiro nk'amabuye mazima. Ellen White asobanurira iryo somo yaranditse ngo abahanuzi n'intumwa nibo bantu babanje kubakwa ku rufatiro rwo Kristo, kandi abagize itorero ryose mu bihe byose byaho by'itorero
bagomba kubaka bakurikije igipimo cy'iyo nyubako, bakurikije icyitegererezo cya Kristo, bakurikije imibereho y'abahanuzi, bakurikije imibereho y'intumwa. Ikintu bisobanuye, ushobora kutabona ikintu cyanditse mu mvugo yeruye, ariko nusanga ikintu kitarigeze gikorwa n'abahanuzi, ugasanga ikintu kitarabaye mu itorero rya Efeso ryari itorero ry'intumwa, icyo kintu nubwo cyaba kitanditse muri Bibiliya cyangwa mu mwuka w'abahanuzi, uzacyitondere, uzacyitondere. Inzira yo mu ijuru ni imatanwa ku bantu bakina imikino ishingiye ku kwikunda, ni imanga n'imikogwe ku bakunda iby'isi, kuyizamukamo byabagora. Imiruho, kwihangana, ubwitange, ibitutsi, ubukene, kurwanywa n'abanyabyaha, ibyo byose Kristo yabimenyereye uko bingana. Uko niko natwe dukwiriye kubimenyera, bikaba umugabane wacu niba dushaka kuzinjira muri paradizo y'Imana. Umugabane wacu mwawumvise? Ndagira ngo ngiye kumubasubiramo uyu mugabane, mu bitekerezo mudahubutse, niwumva ibi bintu byiteguye, ukomeza urugendo rwa gikristo kandi urahirwa. Ariko niwumva utabyiteguye, genda kugira inama ya kigabo, aho kugira ngo uzabe mu mugabane w'abantu Enoti yeretswe ngo bazahomba inshuro ebyiri, batigeze barya isi ngo binezeze mu binezeza byayo, n'ijuru basoze baribuze. Uva aha ngaho ufashe umwanzuro, uvuze uti ngiye gukurikira Imana, uyu mugabane ndawemeye, cyangwa niba utawemeye uve mu rungabangabo wikurikirira isi. Umva uyu mugabane uwo ari wo. Imiruho, kwihangana, kandi ibi bintu nk'uko nabibabwiye buri ntambwe yose ngiye kubabwira ikintu, kugeza kuri ya ntambwe Yohana yabonye abahowe Yesu bageze mu ijuru, akabwirwa n'umwe muri babakuru ngo aba n'abanyuze mu by'amabaro mwinshi. Ntabwo abantu bazagera kuri uriya mubabaro mwinshi batarabashe kwihanganira ibintu intambwe ku ntambwe. Ngiye kwa akantu gatoya, ndagira mbabwire ngo ku mukristo wakanguwe mu mutima agatangira gukora ikintu twabona ni Ellen White yakoraga buri munsi, wubwe agashyiraho ibihe byo kuzinduka mu gitondo ngo asenge kandi yige ijambo ry'Imana. Ntihazagire umuntu ubivugana imvugo yoroheje ngo yibwire ngo ibyo bintu ngo byananiye umuntu ngo ni ibintu byoroheje. No kubyuka gusa kugira ngo umuntu yimenyereze gusenga buri gitondo, yimenyereze kwiga ijambo ry'Imana buri gitondo, ni intambara arwana, akumva ibintu byose yarabishoboye, ariko ibyo bintu byaramunaniye. Nibyo cyangwa se ugashyiramo reveye muri telefone igasona, ukongera ukayizima, ukavuga utereka nongere iminota mikeya, bigasoza izuba riraje. Kuri buri ntambwe yose umuntu agomba kurwana inkundura kandi akihanganira imiruho ihari, akagira uko kwihangana intambwe ku ntambwe, bizamugeza ku rwego aza muri uriya mugabane w'abantu bavuga ngo aba n'abanyuze muri y'amabaro mwinshi. Ntabwo bizaza ngo byiture ku muntu. Ellen White yavuze ijambo nawe yishyiramo, numva rirantangaje. Mu byigisho bitatu bivuga ibyabereye imbere ya polisi mu butumwa bwatorero buri ya gatatu, aravuga ngo igihe cy'akaga turindiriye imbere ngo kiradusaba imibereho itameze nk'iyo dufite ubu. Ndagira ngo mbwire iki kintu, mwibuke ko abigishwa ba Yesu bari baramukurikiye, basiga ibyo baramukurikira, ariko mwibuke ko amaze kumenya ibihe by'akaga bimurindiriye imbere, yarababwiye ati ibintu by'imbaraga mwari mufite, amavuna mwakoze, dore ko bagiye bakirukana n'abadayimoni, ibibwiriza mwabwirije, umva ibyo bintu mu bire birahagije, ibintu byo kubwiriza abantu no kugenda birukanka mu misozi barabihagarika. Yesu aravuga ati nimuze reka tuye gushaka imbaraga, kuko uyu munsi urugamba tugiye kurwana rutandukanye n'izindi zose zigeze kubaho. Utinya ko kuba Petero yari yarakoze umurimo w'ivugabutumwa akirukana n'abadayimoni, kuba yarasinziriye mu gihe Yesu yamutegetse kuba maso ntibyamubujije kumwihakana. Ndagira mbabwire ngo uyu munsi ubukristo umuntu wese yaba afite, he kugira umuntu umubwiringira, dukeneye imbaraga y'indengakamere. None se niba nizi ntambwe no kugira ngo umuntu arwanye ibitotsi bye ngo abyuka asenge yiga ijambo ry'Imana bimunaniye, bazamwirukana mu nzu ajya musoza no mu bihanamanga byeme, azatavuga ati ariko icyo mupfa si uko umuntu apfukama. Hari ikindi umuvandimwe yigeze kuvuga ijambo kandi abantu benshi bazavuga atari kwa mugani, umuntu ajya kuzira umunsi w'amasaha 24 nk'ayindi yose, boshye saba tigira amasaha 30 nganda bafite 28, umuntu ajya kuzira umunsi usa n'iyindi. Reka mwumve uyu mugabane rero, imiruho, kwihangana, ubwitange, ibitutsi, ubukene, kurwanywa n'abanyabyaha,
ibyo byose Kristo abimenyera uko bingana, uko niko natwe dukwiriye kubimenyera bikaba umugabane wacu niba dushaka kuzinjira muri paradizo y'Imana. Kuri uyu mugoroba ndifuza gutanga irarika riri mu Gutegeka kwa kabiri igice cya 30. Imana yabwiye Abisirayeli neza ibijyanye n'inzira yo kuyikurikira, ibabwira amasezerano, ibabwira ibyangombwa, ibabwira ubufasha yabateganirije, babwira amategeko yayo, bagirana amasezerano. Irangije bahira irarika ryanditse mu Gutegeka kwa kabiri 13:15. Dore uyu munsi ngushyize imbere ubugingo n'ibyiza n'urupfu n'ibibi, kuko ngutegeka uyu munsi gukunda Uwiteka Imana yawe no kugenda mu nzira ikuyoboye no kwitondera ibyo yategetse n'amategeko yayo n'amateka yayo, kugira ngo ubeho ugwire, Uwiteka Imana yawe iguhere umugisha mu gihugu ujyanwamo no guhindura. Ariko umutima wawe nuteshuka ntuyumvire ukoshywa ukikubita imbere y'izindi mana ukazikorera, uyu munsi ndababwira yuko muzarimbuka ntimuramire mu gihugu mwambuka Yorodani mujyanwamo no guhindura. Uyu munsi ntanze ijuru n'isi w'abahamya bazabashinja yuko ngushyize imbere ubugingo n'urupfu n'umugisha n'umuvumo. Nukwitemo ubugingo ubone kubaho wowe n'urubyaro rwawe. Imana idushoboze guhitamo ubugingo kugira ngo tubeho, cyane cyane ko ryorareka Imana iduha kuri uyu mugoroba, cyane cyane ko imaze kudushyira inzira ebyiri imbere n'ibyangombwa byazo naho ziganisha. Reka buri muntu wese kubw'ubuntu bw'Imana no kubw'umuhati udacogora ahitemo gukurikira Imana, ahitemo ubugingo buhoraho kugira ngo abeho we n'urubyaro rwe. Imana idushoboze gukora ayo mahitamo mazima mu izina rya Yesu.